Iyo uza kumbwira yuko uri imbwa utuye mu miheno, ntabwo mba narashidikanyije kugukunda. Chérie, imbwa koko? Chérie, ntabwo bikwiye pe. Imbwa gusa se? Ahubwo kuri na nyakazi zari wemereza ibiri. Wanyumvishe koko kuko bwakeye wallahi, wallahi. Reka nkubitire Davis numva ukuntu ameze. Yo David, mumeze bite umusaza wanjye? Sha wallahi turaburanye, uko nawe wankujeho burundu man. None se waguyemo nkabigukorera ko nibereye turanye n'ubundi ko ni njyenyine nibereye geto, ariko inzara ni danger wallahi, ariko mpagaze umufuka wa danger. Nari noneho we uramvugisha nugera hano mu cyapa nanjye ndahari, ariko we bana ibintu ni danger, no mu nzara iri hatari wallahi. Poa poa. Ngo planeta biscuit ndabona amamagaye imana. Ndabona umugore amamagaye reka mwitabe. Yo chérie. Umeze neza. None ubu tuvugana nanjye. Ugeze uraga neza. None ubu tuvugana njye na Dar es Salaam. Reka imihanda yahiragoye bya hatari, reka mbe ndetse turavugana njye ni ngaruka pe. Biragoye bya hatari, imihanda yaho ni hatari, ahubwo buretse nakoraga sida, reka telefone mbe nyishyize ku ruhande baby, sibyo wumva njyewe, ahubwo buretse gato. Wandikaje umukobwa nawe arandushya, nawe ndarashaka kuza kundeba, inzira ni hatari na miranje ni danger, reka ndifatire ikimiranje cyanjye. Zack on the beat. Amakuru ni meza kabisa. Man, nta makuru ya Pazo. Pazo se? Pazo wawe ndi muremure. Pazo wawe ndi umusheri wanjye. Pazo be asigaye aba ari hakurya kabisa. Ari ahubwo twagenda hakurya, nanjye nangiye kumureba udustaff twanjye yagiye. Pazo cyangwa Pazo ndi kuvugana muremure wa wundi ukora amashanyarazi. Genda wariye. Ni ahangaha se asigaye yibera? Ni ahangaha umukobwa iwacu mana asigaye yibera, ahubwo tugende. Salamu umusaza. Ameze bite se? Dave, unzaniye madamu mu rugo man. Urinda uvuga se ngakuzaniye madamu mu rugo, aha niho Dar es Salaam wari uri kuvuga. Ariko chérie, ni ukuri ndakwinginze chérie, nagira ngo ngufate neza tubane neza mu rugo. Uretse wari kunkunda gute nta kintu mfite, ni ukuri nagira ngo tujyane neza nta kuntu nagerageje, ni ukuri ndakwinginze mbabarira. Iyo uza kumbwira yuko uri imbwa utuye mu miheno, ntabwo mba narashidikanyije kugukunda. Chérie, imbwa koko? Chérie, ntabwo bikwiye pe. Imbwa gusa se? Ahubwo kuri na nyakazi zari wemereza ibiri. Wanyumvishe koko ko nta kuntu ntagize ngo mwinginge, ko nta kintu nakoze, ndakwinginze basi mbabarira. Dave, wamfashije ukaza ukamfasha kwinginga chérie, ko biteye byose kare wamuzanye neza. Chérie, wanyumvishe. Nkunda z'iki gihe ubusa aka ngaka iyo kavugisha ukuri ko gakennye kajya kwisumbukuruza ku mukobwa mwiza umeze kuriya koko.